Nyakubahwa Gamaliel Nkurunziza, ambasaderi wa Repubulika y'u Burundi mu bwami bw'u Buholandi na madamu Bwana Claude Ndabarasa, umuyobozi w'umuryango w'Abanyarwanda batuye mu Buholandi. Nyakubahwa Michel Sebera, ambasaderi washyizweho wa Repubulika y'u Rwanda muri Repubulika ya Guinea. Banyarwanda kazi, Banyarwanda namwe inshuti z'u Rwanda muteraniye hano, mbanje kubasuhuza kandi mbaha ikaze muri uru rugo rwanyu. Mbere yuko ntangira, nagira ngo mbamenyeshe ko mwabyumvise, mwabibonye yuko dufite abashyitsi b'imena baje kwifatanya natwe muri uyu munsi mukuru. Nyakubahwa Ambasaderi Nkurunziza na madamu, ndabasaba kwigira imbere mugasuhuza abavukanyi banyu b'Abanyarwanda, kandi namwe Abanyarwanda mukabaha amashyi n'impundu. Murakoze cyane Nyakubahwa Ambasada. Mwasubira mu byicaro byanyu. Kuri uyu mugoroba nk'uko mwabibwiwe, turizihiza umunsi mukuru w'umuganura. Ndabashimira ko mwasubije ubutumire bwacu mukitabira uyu munsi muri benshi. Nk'uko chairman wa community yabisobanuye, uyu umuganura ni umunsi wahozeho mu mateka y'u Rwanda. Ukaba iryo jambo umuganura rikomoka ku nshinga kuganura, rivuga igikorwa cyo kwishimira no gusangira umusaruro weze. Umuganura wizihizwaga ku mwero w'amasaka, maze Abanyarwanda bagashimira Imana uburumbuke bw'imyaka n'amatungo yabahaye. Umwami w'u Rwanda yaganuraga ku mbuto zeze mu gihugu, nawe akaganuza umuryango we n'abatware babaga bari ibwami, kandi akabaha ububasha n'imbuto ngo nabo bajye kuganuza imiryango yabo n'abandi bayobora. Mu miryango y'Abanyarwanda nabo baraganuzanyaga, umuturanyi akamenya undi, inshuti zikaganuzanya nta vangura iryo ari ryo ryose. Bivuze ko umuganura wari ishingiro ry'ubumwe bw'Abanyarwanda. Kwizihiza umuganura ariko nk'uko byavuzwe, byaje kuvanwaho n'abakoloni, hanyuma uza kugarurwa na Leta y'ubumwe bw'Abanyarwanda mu mwaka wa 2011, ishingiye ku ruhare umuco ugomba kugira mu iterambere ry'igihugu no mu bumwe bw'Abanyarwanda. Nyakubahwa Ambasaderi, Banyarwandakazi, Banyarwanda muteraniye hano namwe inshuti z'u Rwanda, insanganyamatsiko y'umuganura w'uyu mwaka nk'uko chairman Ndabarasa yivuze iragira iti: umuganura isoko y'ubumwe n'ishingiro ryo kudaheranwa. Ibi bikaba bitwibutsa ko uyu muganura ubaye hashize igihe gito tuvuye mu cyorezo cya COVID-19 cyugarije isi n'u Rwanda by'umwihariko, ndetse ukaba ubaye mu gihe tuvuye mu biza byatewe n'imvura nyinshi yibasiye ibice bitandukanye by'igihugu mu ntangiriro z'ukwezi kwa Gicurasi 2023. Iyo mvura yahitanye Abanyarwanda barenga ijana, isenya amazu n'ibikorwa remezo, yangiza imyaka mu mirima ndetse n'amatungo. Umuganura w'uyu mwaka rero wari umwanya mwiza wo kuganuza bagizweho ingaruka n'ibyo biza, kuko gusangira kabisi n'agahiye biri mu muco nyarwanda, tukaganuza barumbije, bityo tukarushaho kunga ubumwe no kudaheranwa n'amage. Aha ngaha mbona niwo mwanya wo kubashimira mwebwe abagize umuryango nyarwanda mu Buholandi ku nkunga mwakusanyije mukayigenera abagizweho ingaruka n'ibyo biza. Namwe nimwihe amashyi. Nk'uko nari maze kubivuga, umuganura utwibutsa kunga no gushimangira ubumwe bw'Abanyarwanda. Ubumwe nibwo shingiro ya byose mu Rwanda. Nta bumwe buriho mu gihugu cyacu, nta Rwanda rwaba ruriho. Nta bumwe buriho mu Banyarwanda, nta musaruro urambye, nta n'iterambere twaba dufite, kuko twahora mu mwiryane no mu makimbirane.
bikaba rero ari ibintu byangombwa ngira ngo na nyakubahwa Perezida wa Repubulika yabisubiye ejo bundi n'ejo yongera abivuga ubumwe niryo shingiro ya byose umusaruro mubona ha igihugu cyacu mubona nticyaba kiriho tudafite ubwo bumwe ubumwe niryo shingiro ya byose mu byo dukora kandi ndabivuga mpagaze imbere ya nyakubahwa ambasaderi nkuru nziza ko nawe nibyo avuga ejo bundi no mu myaka ishize ku munsi wo kwikukira ku Burundi nawe ahora avuga ku byerekeye ubumwe bw'abarundi kuko turi ibihugu bikiri mu nzira y'amajyambere icyo tugomba kwita gushyira imbere ni ubumwe bwacu butuma twiteza imbere tukazaba ibihugu bifite ubukungu buranye nk'uko ibindi bihugu byateye imbere murabizi mwese ko aho u Rwanda rugeze muri imyaka 29 nyuma ya genocide yakorewe abatutsi tubikesha politike ya guverinoma y'u Rwanda ndetse n'umuryango wa FPR Inkotanyi birangajwe imbere na nyakubahwa Perezida Paul Kagame politike yo gushyira imbere ubwo bumwe navugaga ubumwe bwacu nk'umusingi w'iterambere kuko bwari bwarasenywe n'abakoloni ndetse na leta zabakurikiye umuganura kandi ni n'umwanya wo guteza imbere umurimo tugashyira hamwe imbaraga tukarangwa n'ubufatanye n'ubwisungane tugakomeza kurangwa n'umuco w'ubudaheranwa twebwe abatuye mu mahanga by'umwihariko tugomba gukomeza kurwanya amacakubiri mu banyarwanda icyo yabashingiyeho cyose cyaba ikiswa moko uturere ndetse n'amoko gakondo ibyo tukabikora kandi dushakira igihugu imbuto n'amaboko twiga tukaminuza aho turi hose tukarangwa n'ishyaka ku murimo ndetse tugakomeza gushakira igihugu inshuti n'abashoramari tugomba kandi uko tubishoboye gukomeza gusigasira umuco nyarwanda no guteza imbere ururimi rwacu cyane cyane ku bakiri batoya